Ya urakoze Serge. Mu by'ukuri iki kibazo nkibaza nsaba bagenzi banjye kuba badufasha kugisobanukirwa. Ni uko mbona mu Rwanda hameze nk'aho hari crise institutionnelle kubera hari za indikateri zibitwereka. Iya mbere ikomeye ni uko urabona abaturage nibo basigaye bahaguruka bakavuga ibibazo byugarije abandi baturage nk'aho nta leta ihari, kandi leta niyo yari ikwiye kuvuganira abaturage. Hariya bitwa ko batora abayobozi, abo bayobozi nibo bagombye kuvuganira abaturage bakavuga ibibazo byabo. Bagombye kuba babegera bakumva ibibashimisha n'ibibababaje, noneho bakaba babijyana bikajya kwigwa, yaba muri guverinoma yaba mu nteko ishinga amategeko, ibibazo by'abaturage kubera ko babatoriye kugira ngo babahagararire. Nicyo bivuze, ariko siko bimeze. Uriya mubyeyi ejo wavugaga ndetse n'uyu munsi yongeye arabivuga, kandi anabivuga yavuze ati njyewe abana banjye, ndavuga noneho Dieu numvise uyu munsi avuga ati abana banjye rwose bariga nta kibazo gihambaye, mfite data nabaha bakiga online, mfite nshobora kubagurira computer n'ibindi, ati ubushobozi ndabufite. Ati ariko njyewe ntabwo ari cyo ikimbabaje, ni abandi baturage. Ati abana banjye, abana ba Kabareba, abana ba Kagame ntabwo aribo bazagira u Rwanda rw'ejo, ntabwo aribo Rwanda rw'ejo. Rwanda rw'ejo n'abana bose b'abanyarwanda aho bari hirya no hino. Ati ndetse ufite wenda umurideri ukomeye ushobora kugirira igihugu akamaro ashobora no kuba ari mu cyaro yigwa ajya ku ishuri n'amaguru atarya bihagije, ibintu nk'ibyo ngibyo. Akavuga rero ati abana bose bari bakwiye guhabwa ubushobozi bwo kwiga, urumva. Ubwo rero muri iki gihe izo za indikateri nkubwira ni uko muri iki gihe ibibazo byugarije abanyarwanda ntiwigera ubyumva, yaba muri guverinoma yaba mu nteko ishinga amategeko cyangwa mu zindi nzego zihagarariye abaturage. Ubu dusigaye twumva ni ibibazo by'abanyarwanda kuri radiyo itahuka tubyumvira, ibindi tukabyumvana Ingabire Victoire. Iyo bitavuzwe na Ingabire Victoire bivugwa na Ntaganda, ibindi byavugwaga na Kizito, na Diane nawe yajyaga abivuga batari bamuca intege, Karasira nawe ajya abivuga, undi mbyumvana ni Mutabazi, none na Yvona Idamange. Abo bantu uretse Itahuka n'Ingabire na Ntaganda nibo bari muri opozisiyo, nayo ngo itemewe hariya. Ntabwo nibaza ninde wemera opozisiyo niba utaye ukwiye kutaye kuyibuza kubaho. Ariko aba bandi bose, Kizito, Diane, Karasira, na Diane yari muri opozisiyo mu by'ukuri, Mutabazi na Yvonne ni abantu b'abaturage basanzwe, ubu nibo bavuga ibibazo by'abanyarwanda, ntibabihemberwa ariko bavuga ikibazo, yatangira ikibazo yagisobanura uko giteye, ukagira ngo rwose nta n'umuntu nigeze numva muri pariroma usobanura ikibazo nka kuriya cy'abaturage. Abandi bantu bavugira abaturage ni ibinyamakuru bikeya cyane byabihanduza cumu, niko navuga, kubera ko bemera kugerageza gukora umwuga wabo uko bikwiye, kabone ingaruka mbi bashobora kubigiriramo, bakemera rwose bagakora akazi kabo. Hari bikeya nk'uriya cyuma bafunze yageragezaga kuzamura ibibazo by'abaturage witwa Ntamuhanga, uriya bari barafunze nawe ni umuntu wavugaga ibibazo by'abaturage, abarya ba Gerard Niyomugabo bishe abantu nk'aho ngabo. Hari n'abandi bigerageza kuzamura utubazo tw'abaturage twumvikana. Leta iba hehe? Hari crise institutionnelle, hari za indikateri zerekana ko ubutegetsi buri abusa, none abaturage nibo batangiye bari kuvugira abandi. Umuntu yakwibaza rero, yakwibaza ati muri leta ya Kagame ubuyobozi cyangwa ubutegetsi bivuga iki? Babibona bate? Babyumva gute? Eske ni ukuvuga ngo ibyo bintu bibaho gusa bitabaho?
mu byukuri igihugu aho kugira abayobozi cyuzuyemo abacanshuro. Barack ejo yahoze ashaka ijambo yakoresha ry'umuyobozi udakora iby'ubuyobozi ahubwo agakora ibinyuranye, aravuga ati se nabita abayobya. Ye naje gusanga mu byukuri bari abantu n'abacanshuro, nta kindi nabona, nta rindi zina nabona mbaha, ni abantu bajya gushaka amaramuko bagiye muri iriya myanya kugira ngo babone amazu babamo, babone imodoka nziza bagendamo, babone imishahara. Ni ubucanshuro nk'ubundi bwose, nta buyobozi bafite hariya. Ubundi igihugu gifite ubuyobozi ubibonera ku bintu bitatu kandi bitandukanye, nta kivanga mu kindi. Ubibonera ku butegetsi nshingamategeko. Icyo gihe abaturage baba bategereje kuri ubwo butegetsi ko bashyiraho amategeko agamije kuzahura imibereho myiza yabo y'abo baturage. Niba hashyizweho umusoro uyu n'uyu ukaba wo korohereza abana b'u Rwanda kwiga, par exemple, uwo musoro ukaba washyirwaho hashyirwaho imihanda yo korohereza abantu n'ibintu kugera hirya no hino mu turere n'imirenge bituwe, ukaba wavuga uti iryo tegeko ryo gushyiraho umusoro rigamije imibereho myiza y'abaturage. None imisoro, mu by'ukuri imisoro hariya iragura imbunda zo kujya gutsemba impunzi muri Congo n'ahandi bajya kwica abantu South Africa hehe. Iyo misoro niyo nicyo bayikoresha, bayikoresha kujya kwiba imitungo mu bihugu by'abaturanyi cyangwa kujya gusabota gutera akaduruvayo mu bihugu by'abaturanyi. Urumva ko ibyo byose ibyo ntago ari ibintu bigamije imibereho myiza y'abaturage. Noneho ikindi warebera ku gihugu gifite ubuyobozi, kiba gifite ubutegetsi nyubahiriza tegeko. Noneho abayobozi ubundi muri mu butegetsi nyubahiriza tegeko, abayobozi bagombye kureba niba ayo mategeko ashyirwaho nabo mu nteko ishinga amategeko niba yubahizwa kandi mbere na mbere akubahirizwa n'abayashyiraho cyangwa se abayagenzura, akaba aribo bayubahiriza mbere yo kubaza abaturage ngo nibubahirize amategeko aya n'aya. Noneho bakanareba niba bakareba ayo mategeko yungura iki abaturage, imibereho myiza y'abaturage yiyongeye ku kigero kingana iki. Icyo gihe rero abo mu butegetsi nyubahiriza tegeko bashinzwe no kujya kugenzura ngo barebe niba niba ingamba bashyizeho, intego bafashe zigerwaho kandi mu gihe babigeneye. Ntabwo rero byaba bifite sense hashyizweho amategeko yo gukandamiza abaturage nk'uko bari kujya gushyiraho ngo amategeko ngo abaturage ngo nibahere mu nzu. Bazi ko guhera mu nzu bivuga iki ku munyarwanda? Guhera mu nzu bivuga ntafite kujya guhaha icyarya, ntafite kujya gushaka udufaranga kudukorera, niba yanadukoreye ntafite kugira icyatumaza kuko ntagomba gusohoka mu nzu ngo ajye guhaha. Ibyo rero ni ugukana na amategeko akandamiza abaturage. Mu gihugu gifite ubutegetsi nyubahiriza tegeko ntabwo ibyo bintu byashwe byakagombye gukorwa. Urabona baragira gutya hano muri Canada bafashe mezire ngo zizageza ku itariki 8. Numvise no mu Rwanda ngo ibyabo bizageza ku itariki 8. Urumva barateruye copier coller ibyakozwe hano muri Quebec baragenda babitura mu Rwanda. Quebec ni province ishobora gutunga u Rwanda umwaka wose na budget yayo nta kihungabanyeho, akabaturage ikagaburira abayi ikagaburira n'abo Rwanda umwaka wose nta kibazo kibaye. Canada ni igihugu muri Nations Unies, iyo gitoye ijwi rimwe n'u Rwanda rutora ijwi rimwe. Sinumva impamvu rero u Rwanda rwaza gukopera muri Quebec. Gukopera ubundi biranahanirwa muri za university, iyo ubeshye ugakopera bagufatira ibyemezo bikakaye ku buryo bashobora no kuguhagarika kwiga nk'imyaka ingahe cyangwa bakagusubirisha muri iryo somo wakopeyemo. Biragaragara rero ko bariya abacanshuro ni abanebwe bo gutekereza, ni abanebwe ahubwo barimo kujya gukopera
uterura ibikorwa ahandi mu bihugu bifite ubushobozi bakajya kubyapurika mu gihugu cy'u Rwanda batarebye abo baturage bari kubyapurikaho bamerewe bate. Ni nabyo uriya mudamu yavugaga. Ikindi rero ubonera ku gihugu gifite ubuyobozi ni uko kigira ubutabera. Ubutabera mu itegeko nshinga babyita ubucamanza, njye nibaza ko byagombye kuba ubutabera kuko ubucamanza ni za tribunaux kandi tribunaux zifeza parti y'ubutabera. Donc igihugu cyagombye kugira ubutabera aho abayobozi bagombye kurenganura abarengana hatabayeho gukingira ikibaba bamwe ngo bigirize nkana ku bandi. Ubwo rero uwakagombye kuba umukuru w'igihugu mujya mwumva ko akunda kugira ati tuzabikoreza urusyo. Gusa hari ikintu abatavuze, bivuze ngo uzikoreza umuntu urusyo, mu by'ukuri uba umurenganyije. Iyo wikoreje umuntu urusyo uba umurenganyije, bivuga ko warenganyije umuntu. Niba umukuru w'igihugu avuga ati tugomba kubarenganya, ubwo butabera buzaba hehe? Buzaba mu kihe gihugu? Buzagera muri icyo gihugu ryari? Aho rero niho nahereye mvuga nti kiriya gihugu mu by'ukuri kigira abayobozi. Wenda nsubiye inyuma gatoya, u Rwanda ni igihugu abanyarwanda batigeze bahabwa ijambo mpereye ku butegetsi bwa cyami na gikolonize. Umwami ngo yavukanaga imbuto, ubwo ngo nta wamutoraga, nta wamushyiragaho, nkuko nta wamukuraho. Iyo umuntu avuga ati nishyizeho wa mugani wa micombera ati nishyize ko nzikura ko uwo nguwo ntacyo wamubaza, waraza agakora ibyo ashatse, yagukandamiza yagira gute, araza agashyiraho abamufasha kugukandamiza. Wowe nta jambo bafiteho, ntushobora kugenda ngo ubwire umwami uti kanaka tuyoboye nabi, dufashe nabi shwida. Niwe wenyine ugomba kureba niba uwo muntu yashyizeho amukorera ibyo amusaba kumukorera, kubera ko umuturage ntacyo agomba kubaza uwo muntu kuko si we umushyiraho. Ubwo rero byavuyeho haza leta ya mbere n'iya kabiri, nayo mu by'ukuri hahindutse ubutegetsi, ariko imikorere ntago yiyamiriye bihambaye, kubera ko nabo baraje andi mashyaka bakayaniga akavaho, hagasigara ishyaka rimwe rukumbi. Noneho umukuru w'iryo shyaka akaba ari ushyiraho abayobozi ya kuva hasi kugera hejuru. Burugumesitiri azashyirwaho na perezida, perefa azashyirwaho na perezida, minisitiri azashyirwaho na perezida. Abantu bigeze kujya batorwa badashyirweho n'izo nzego zo hejuru ni abakonseye, ariko abakonseye nabo babaga bagomba gukorera abo hejuru kugira ngo batazabakombora, batazabakuraho. Ubwo birakomeje, noneho haje leta ya Kagame. Leta ya Kagame yo ni agahebuzo, bashyiraho Ensemble de Democratie, abantu amatora yagera bagafata abantu bakabajyana ahantu ngo naba bazahatorerwa. Ariko abo bantu ntabwo umuturage abigiramo uruhare mu kubatora, arangiza umuhango wo gutora ariko amajwi abarurwa, amajwi uwo muntu ahabwa ntabwo ari yayandi abaturage babahaye. Baba bakoze amaliste yabiyamamaza, nako yabo bamamaza, barangiza bakabagenera n'amajwi azatangazwa. Abaturage bakagenda bagashyira ibipapuro mu masanduku n'ibiki byose, ndetse bakanabarurira ku murenge aho batoreye, ariko imibare ntago ari itangazwa. Njyewe nabonye ubuhamya bw'umuntu umwe wayoboye amatora, wari uyoboye amatora muri komini imwe, noneho
barabarura n'iki byose, akora raporo, ariko ubwo bagombaga kumuhamagara akabahereza amajwi yabonye agatangazwa. Wahubwo bamuhamagaye ngo bamubaze ibindi bintu, barangije bamusezeraho, bamusezeye baravuga ati se ko munsezeho mutambwiye ntabahaye iby'amajwi, ngo aramubwira ngo ibyo byihoreye ngo ntiturabikenera. Agiye kumva yumva barimo gutangaza amajwi y'ahantu yatoresheje aranabarurisha. Aho ngaho rero abaturage hariya ntibatora, abayobozi bashyirwaho, cyane cyane ko bashobora no kugukura mu karere kanaka bakajya kukwamamaza ahandi hantu batakuzi, kandi aho hantu hari abandi bantu bashobora kuhiyamamariza bakazajya baziranye n'abo baturage bashobora kubavugira ibibazo, ariko bo babazanira umuntu kandi n'amajwi ye bazamuha akaba ari ahantu, bityo uwo muntu ntacyo agomba abaturage, ahubwo we bazamusaba kubakandamiza nicyo azubahiriza. Azumvira bamushyize aho n'ibyo bamusaba, ibyo abaturage basaba ntashobora kubyumva, kuko ntashobora no kubumva ngo abegere abumve noneho abijyane hejuru, yaba mu nteko ishinga amategeko, yaba muri guverinoma, abijyane byigweho, biba ari ibibazo by'abaturage byizwe. Ahubwo ibyigirwa hariya hejuru ni uburyo bashobora gukandamiza abaturage. Iyo gahunda rero yo gutsemba abaturage babicisha inzara yanatangiye kera, buriya corona yaje ari nk'Imana bagize babonye ikindi kintu cyo kwifashisha ngo babakande. Tangiye kera bababuza guhinga ibihingwa bishakiye, babatemera intoki. Umunyarwanda yatungwaga n'isambu ye, umunyarwanda yashobora kumara umwaka atagiye guhaha akaba yagura gusa umunyu kuko adashobora kuwuhinga, akaba yagura gusa amavuta kubera ko nta ruganda afite rw'amavuta n'isabune n'ikibiriti. Utuntu nk'utwo hari abanyarwanda ari utwo baguraga gusa, ariko ibindi byose amazi yajyaga kuyavoma, imboga yarazihingaga, inyama yabaga afite amatungo, cyangwa se hagira umuturage ubaga akajya kugura inyama akarya, ariko ibindi byose yarabyihingiraga akabaho kandi ntagire inzara imutera. Ariko mwabonye ko baje babateza inzara, ndetse Kagame we akajya atinya no kuba yavugira abaturage hanze akaba ngo nta nzara iri mu Rwanda, bakabihisha n'abayobozi bakabihisha ngo nta nzara iri mu Rwanda. Baba nzangirwa bayobozi zitwa ngo zatuwe n'abaturage ntizibe zahaguruka ngo zivuge ziti mu Rwanda inzara igiye kumara Abanyarwanda, ndetse ku buryo n'amahanga yagira gutya akaba yabaha imfashanyo, ahubwo barishakira izo mfashanyo zo kwiguriramo amasasu yo kujya gutsemba impunzi muri Congo n'ahandi hose. Aha rero niho nahereye mvuga nti ariko se kiriya gihugu gifite abayobozi munsi niba bahari, ni gute badashobora kuvugira abaturage ugasanga abaturage aribo bafata iya mbere mu kujya kuvugira abandi baturage? Nkuko rero uko ikibazo nakibonye ngerageza gusaba bagenzi banjye twari kumwe ko bamfasha kukisesengura no kugisobanura. Ubwo rero niba hari umuntu wagira udusobanuro duhagije kuri iki kibazo ku buryo ngo abantu bacyumve, ariko n'abanyarwanda bari mu Rwanda nabo barushe kukisobanukirwa, urakoze cyane. Urakoze cyane Jean Damascene, nguteze amatwi kandi ibyo uvuga abantu bose baremeranywa nawe ijana ku ijana. Ariko ikibazo kiri mu Rwanda ntabwo ari igitangiye mu gihe cya corona, nawe uvuga uti inzego z'ubuyobozi ntabwo zigaragara, ahubwo ni politiki yashyizweho n'aka gatsiko Kagame. Nubwo tumunenga byinshi ariko ni umucanshuro, navuga yuko mu bibi ni umuhanga, yashyizeho sisiteme yo gufatira abantu ku gifu, kandi abanyarwanda benshi bafatiye ku gifu. Hari ikintu kiri mu Rwanda, Evode niwe wakunze kuvuga ati Evode Uwizeyimana ati ntabwo nabaye mu mekonta, igihe bamukuraga ejo bundi bakongera bakamugara bakamugira umusenateri, yaravuze ati ntabwo nabaye mu mekonta ati usibye n'akabazo k'umushahara cyangwa kuko ntahembwaga. Urumva yahise aganisha ku cyitwa ifaranga. Iyo ureba ingano y'umushahara abayobozi bafite, abadepite, abaminisitiri, abayobozi b'ibigo, ukareba za incentives babaha,
ukareba njya mbyumva bavuga ngo bose batwara imodoka ziri mu madeni za V8 cyangwa izindi simbizi ibyo byose ni ibintu bategeraho ukareba bya bindi babaha amafaranga kwakira abashyitsi ukareba amafaranga babagenere kugura ibikoresho byo kwinjira mu nzu ukabona ya yandi yo kwakira abashyitsi uragira ngo uwo muntu yaba intumwa ya rubanda cyangwa yaba intumwa ya Kagame ndabyumva uko bimbwira ariko niba system yubakiye ku gifu Kagame yarazanye system agafatira abanyarwanda ku gifu ukabuvuga uti ndamutse nshyize mu bikorwa ibyemezo by'abaturage bya rubanda havugira rubanda ntabwo nzaba nkivugira Kagame abaturage barabyumva baranabizi nabo niyo mpamvu bavuga ko iriya leta ntabwo ari iyabo abayobozi bari hariya bose iyo Kagame abashyize ku gatebe babasha gupfukama bagasaba imbabazi bakandika amabaruwa kugira ngo bagaruke mu buyobozi baca muri sekretariya ya FPR kwa Ngarambe bakareba niba koko bongeye kugaruka ku murongo kugira ngo babahe umwanya ni ikintu gikomeye cyane rero wenda baraka ni ukunda vuba abanyarwanda ntabwo barabasha gusobanukirwa politike y'u Rwanda wenda araza kugira icyo kivugaho ariko aba bayobozi wabarenganya ute kubera ko politike mu Rwanda yubakiye ku gifu uramutse uvuze uvugira abaturage nk'uko turi kuvuga abanyarwanda bose no kwivugira watanze urugero simbagarukaho ukavuga n'ibyo bavuga barabakwirukanye ku ntebe wava kuri ya ntebe ukaba umushomeri ya nzu ufite ya mortgage ntubashe kuyishyura ya V8 bakayikwambura ya incentives zose wabonaga bakugenera ukazitakaza muzarebe ingano y'umushahara abantu bafite mu Rwanda umushahara bagenera bano bantu nawe ukwiye kuzasubirwamo ibintu umuntu akajya mu mwanya afite saleri ye akabasha kwitunga kwigurira imodoka no kwigaburira kuruta vuba ngo ubaye umuyobozi bakugeneye imodoka igutwara bakugeneye kugura telefone bakugeneye kwakira abashyitsi bakugeneye naye naye hano mu bihugu ko tuvuga ngo iyo ufite saleri yawe iba ari saleri yawe okay hari imyanya isaba yuko bagira ibyo bakugenera kugira ngo ujye muri misiyoni n'ibindi byose ariko saba abantu baba intumwa ya rubanda baba intumwa za rubanda bate mu gihe Kagame abagenera buri kintu cyose kugeza wenda nubwo ashaka kubagura na suveti maso kwambara uragira ngo bazaye intumwa za rubanda bate Evode yabigarutseho rwose ndabyibuka ejo ndiye mu gira umusenateri aravuga ati usibye wenda sinabaye umumekonda ati usibye ko n'umushahara utinjiraga ati sinigeze mbi ntagorwa nakomeje kwitwara neza kugira ngo wenda bongere bandebe nahise mbyumva ndabyumva ndavuga nti ikibazo kiri mu Rwanda ni igifu kandi biranumvikana sinzi niba mfite audio wenda kuko yabigarutseho rwose Evode naza kureba audio niba nyifite gato biraza gushimanya icyo uvuga ariko reka ngaruke kwa Baraka Baraka ikibazo cya Jean Damascene uracyumva nanjye n'urwo rugero ntanze ni ikibazo ni politike iri mu Rwanda yo gufatira abantu ku gifu kugira ngo batajye ibitekerezo batangaza by'abaturage ahubwo baramye uwabashyize ku ngoma uwabashyize ku mwanya wo kugira ngo babashe kurya ndakeka byo jambo ryiza kujya ku mwanya wo kugira ngo bashe kurya bitewe n'uko igifu kigomba kubaho cyariye Comrade Baraka kuri ingingo Bwana Baraka uratwumva Nyasubiye kuri mute nk'ejo. Jacques sinzi niba turi kumwe ntabwo tukumva. Aha. Ndakeka afite akabazo ka connection wenda nika mu gihe tutaramwumva. Aha, turakumvise complete. Aha, turakumvise. Nanakanze buto ya mute. Sinzi nimba nigeze kubisobanura mu biganiro bimwe tugeze kugira u Rwanda ntabwo ari igihugu bakoramo politiki u Rwanda ni igihugu gifonctiona nka in entreprise abategetsi bose bari mu rwego rwa politiki ntabwo icyo bashinzwe ntabwo ari gukora politiki bashinzwe kumanaja programme Perezida Kagame yabahaye kandi igihugu kigafunctiona
nka kompanyi izo example zose utanze yibinda ndabyumva ariko ubirebe muri perspective y'umukozi ukorera patron wakumva vuba kandi neza fonctionnement y'icyo bita gouvernement mu Rwanda. U Rwanda ntabwo ari igihugu gifonctionna nk'uko Congo uri kubibona, parlement ikavuga ati ngo tuvanyeho uyu muntu uza uyu perezida wa parlement tusabye nuza decision ya premier ministre dusabye ko agenda. U Rwanda ntabwo ari gutyo rufonctionna. U Rwanda rufite CEO cyangwa se abo bakwita mu gifaransa PDG witwa Kagame, akaba ari we ushyiraho umukozi ashaka naho amushaka. Usaba bariya abantu yuko ari bo barepresenta. Ariko Baraka no kukunganira kuko ndakeka ni nta ukuriryayo wabivuze akiriye umuyobozi wa Sena ku Rwanda rushaka PDG uzaza muri manda ya gatatu, uko bivuga niko byagenze kandi nta ukuriryayo yigeze kubishimangira ati ndifuza umuyobozi wa Rwanda Inc ari we PDG Paul Kagame. Exactement. Rwanda ni Rwanda Inc ntabwo ari igihugu gifite politiki. Ntabwo ushobora kumenya politiki y'u Rwanda. Ntabwo abadepite bashobora kuvuga ngo uyu munsi tuvanyeho premier ministre dushaka ko tumuvanaho cyangwa se hakaba ntabwo majorite ni iyihe, opposition ni iyihe, ibyo bintu ntabwo bibamo. Donc muri entreprise ntabwo bibamo. Donc u Rwanda rufite CEO wayo akaba ari Kagame, abandi ni abakozi. Urumva umwe uriya nimba ari Evode abuvanye ku buministre ahita amushyira muri ntuza muri abaye umusenateri. Ni kompanyi ye ni ibye bya bintu bari kuvuga ngo ibi bintu byose nubatse ngo hanyuma hakaza umuntu ubisenya. Ntabwo abona igihugu muri terme yuko ari umuperezida ko afite manda, ko hari abadepite bashinzwe kurezolva ibibazo by'abaturage. No, hari guverinema nk'uko twese muri za entreprise zacu dukorera za kompanyi kugira ngo kompanyi zigire inyungu kandi kugira ngo n'abazitegeka nabo bakomeze bagire amafaranga, nabo bakomeze babe abamiliyarderi. Ni kimwe na Kagame, bari abona abakozi be ntabwo ari abakozi ba leta, biratandukanye. Bara ntabwo ari abakozi ba leta. Abakozi ba leta bareba les intérêts z'abaturage. Sinzi menya Jean Damascene cyangwa se undi muntu wakoze intervention kuba ngo uriya mugore ibyo yavuze, nta mudepite n'umwe muri parlement ushobora kuvuga ibintu nk'ibyo ngibyo. Ntawe njyewe ntabwo nshobora kujya muri kompanyi yacu nkatangira nkababwira ngo nongo njye ndi contre gutya no. Donc nkurikiza amategeko yashyizweho na CEO washyizweho n'umusupervisor wanjye, akaba ariyo mategeko nkurikiza. Donc u Rwanda niyo erreur opposition ikora. Opposition ikeka yuko mu Rwanda bashobora gukoramo politiki. U Rwanda ntabwo ari igihugu umuntu ashobora gukoreramo politiki, ntabwo ari igihugu ushobora gukoreramo opposition nk'iyo ushobora gukora mu Bufaransa, mu Budage, muri Congo no mu bindi bihugu. Ntabwo ariko bigenda mu Rwanda. Ni igihugu kiri sponsorize, gifite abactionnaire, gifite abashareholders, gifite abo bantu bose akaba ari bo bashyiraho pression ku mu CEO kugira ngo adelivre nuza resultat abo bashareholders n'abantu zana n'abainvestisseurs baje gushyiramo kugira ngo abahe nuza les dividendes zabo. Ntabwo ushobora gusaba ngo harimo umuministre yego kugira ngo abantu babone ko ari igihugu kirimo gufunkshara nk'ikindi, bashyizeho ayo mazina bashyiraho hejuru kugira ngo abantu bajye babona ko u Rwanda ruri gukora nk'ibindi bihugu. No, u Rwanda rufitemo abainvestisseurs. Ejo bundi wabonye Sarkozy yagiyeyo ajya mu Rwanda kandi n'ibibazo deja Sarkozy afite
na za business ari kugenda developer a gauche a droite Sarkozy ntabwo yagiye kubwira Kagame ati ngo nongo turikumva hano hari raporo y'ibintu biri kuba by'abicanyi cyangwa ibiki kugira ngo bigire no ce n'est pas ça u Rwanda rufite aba investisseur ibindi kubigira abantu bari muri opposition cyangwa se abari gukeka yuko bari gukora politique mu Rwanda u Rwanda rufite aba investisseur bimvishijemo bashaka kuvanamo les intérêts kandi bashyizeho umuntu witwa Kagame bashyiraho ingofero ngo ya perezida kandi iyo ngofero atari ari CEO CEO agomba kudelivera agomba kwerekana yuko ari kudirija entreprise neza kandi ko entreprise iri kuzana amafaranga kugira ngo aba shareholders nabo bashobore kugira nuza le dividende za bari gukira muri izo zantuza ntabwo ushobora kubaza bari abaministre ngo bite ngo hano ngo abaturage bavuze no ntabwo bishoboka ni u Rwanda niyo particularité y'u Rwanda niyo mpamvu agahugu kangana kuriya kaba kari tuzu imbere ese Bwana Serge niwe umuperezida ubona wo muri Afurika uhora uvuga muri za G7 za G20 ari kuvuga ari kugira nta muperezida n'umwe muri Afurika buri gihe Kagame agomba gutanga raporo muri za G7 za G20 n'ibiki byose ku gihugu kidafite richesse n'imwe Donc, G7, G20, il fait un rare mouri fonctionnement du Rwanda. Ni mon voix, ni mon vitamin, ni ma agenda, il y a des gens qui ont été en train de se faire, ou qui ont été en train de se ni mon voix, sinzi menya umuntu ukoze intervention mu kanya timuno mu Canada iravuga ngo no ngo dutanze imisi 8 ya covid ngo guma mu rugo n'u Rwanda rukweta rufata iyo misi 8 sa saute aux yeux biragaragara u Rwanda rwabaye nk'igikari cy'aba business bamwe bagifashe comme un pays où bakoramo za projet pilote zabo utarebye na za vaccin mbere yuko zisohoka ukuntu ziba zibitete mu Rwanda nta bantu babizi za recherche au niveau ya za maladies zimwe zikurwa mu Rwanda nta protocole izwi nta n'ikintu kizwi ariko bigakurwa mu Rwanda ntabwo ushobora kubikora muri Tanzania ntabwo ushobora kubikora mu Bufaransa ariko ni mu Rwanda kuko ni igihugu kitari gufonctionna comme un état. Nyuma ibintu by'ubutabera nta kintu bivuze ni CEO ufata decision ati ngo uyu ndamwirukanye uyu ndamwangaje uyu mushyize hano ngo kujya gusaba ngo abantu bari gufonctionna nk'abakozi d'une entreprise ngo washobore kuderivera akazi kabo nk'aho bafite manda y'abaturage ntabwo ari ibintu bishoboka niyo mpamvu u Rwanda rufite conflit n'ibihugu byose biri muri kara karere ko ntabwo ari igihugu gifonctionna de la même façon ntabwo u Rwanda ruza ngo ruje gukora gukrea relationship au niveau ya diplomatie no u Rwanda ruza mu gihugu cyanyu kubera ko rufitemo les intérêts y'ibintu bashaka kubera ko bagomba gusatisfeza aba stakeholders n'aba shareholders bari muri ntuza hari abantu bembeshije muri Kagame bembeshije muri mu Rwanda nk'uko nawe ushobora gufata amafaranga ukinvestisha muri kompanyi u Rwanda ni Rwanda Inc ntabwo ari repubulika y'u Rwanda no donc hari igihe opposition nayo yitwara nk'aho nk'aho u Rwanda ari igihugu nk'ibindi bihugu c'est tout à fait normal ko abantu badashobora kubyumva impamvu bari abantu bita abategetsi cyangwa abayobozi kubitwara kuriya iyo abanyarwanda bagomba kubibona umuturage ntabwo ashobora gukora ibyo ashaka akora ibyo aba investisseur basabye Paul Kagame kugira ngo bakore abari bo bakora o parlement
iri sanse yo kuzana ibitekerezo by'abaturage kora ko ba representa abaturage bakuzana le doléances z'abaturage bakazana muri parlement bakabidiskuta hanyuma guverinoma ikabishyira en application ariko hariya ni l'inverse muri kino gihugu bikorwamo ni l'inverse perezida agira abantu ibyo bagomba gukora akabwira ba ministre be ibyo bagomba gukora ntabwo ushobora kuzana ibitekerezo bya politike ngo ushobore kubishyira mu Rwanda niyo mpamvu abantu bari gustruggling kugira ngo bamenye qu'est-ce qui va qu'est-ce qui ne va pas ku byerekeye u Rwanda hantu bakaba bamaze imyaka irenga 20 bari mu bintu batari kumva ntabwo u Rwanda ari un état qui fonctionne au niveau politique nta politique n'imwe iri mu Rwanda mu Rwanda hari business hari les intérêts na Kagame nawe agomba kudeliver kandi akasatisfaisa abantu bembesheje en lui et dans le pays akaba ariyo mpamvu ubona yuko kugeza n'ubu ngubu opposition ifite difficulté yo kugira ngo yiretablisse mu Rwanda majorité iri muri parlement yihe opposition iri muri parlement yihe ibintu abaturage basabye ko aba badepute ba représente muri parlement est-ce que ça a été discuté bageze he no budget y'u Rwanda irenze 70% ituruka muri défense tutagiye mu madetayi menshi u Rwanda ni igihugu kitari mu maboko y'abanyarwanda ariko kiri mu maboko y'abainvestisseur murakoze bwana Serge urakoze cyane Jacques ukibivuga nahise nsubira gushakisha rwose kubandeba kubareba kuri YouTube yacu murabona ko ntawe kuri ryayo yabivuze mu mwaka 2015 tariki ya 18 Kamena mwaka 2015 avuga ati umukanda nifuza ni PDG wa Rwanda Inc Perezida Kagame Professor ntawe kuri ryayo ni ku igihugu giteye ntabwo kiriya gihugu wa mugana cy'abanyarwanda kumva yuko umudepite umuministre undi muntu uri mu bimyanya ifata ibyemezo yavugira rubanda rwose nanjye ndemera ngo nawe Jacques Jean Damascene ntabwo ari ukuvuga ngo abanyarwanda bagomba gucika intege kuba tutabona intumwa za rubanda cyangwa abayobozi bafata ibyemezo mugenzi wanjye bisobanuye neza rwose ndumva nta kindi narenzaho icyo dukwiye gukora ni ukubohoza igihugu cyacu tukakigarurira abaturage tugashyiraho za institution zikorera abanyarwanda kuruta izikorera umu CEO cyangwa umu PDG nka Kagame ariko mujya muyibona ukabona nk'indege ivuye Tel Aviv indege zema abantu bo muri Israel bavuye Tel Aviv ijana igwi Kanombe babahaye protokole rwose barabajyanye babatembereje u Rwanda bati n'abashoramari ejo Kagame akoze ikiganiro n'abashoramari bo muri Amerika barenga 200 ubundi akoze ikiganiro n'abashoramari Buraya barenga 100 ukibaza uti wa mugari ibyo bintu nkuko Baraka bivuga ati ni Kagame uboneka mu nama yose kugihugu kidafite na minere cyangwa minerozi mu butaka yatanga urabona ko Kagame afite mission hariya ni umukozi wa matibihugu twe tugahora tuvuga tuti ntabwo rwose sitiyo zikora mu Rwanda Jean Damascene nicyo nagira ngo mvuge ariko reka mbere ko wenda ngugarukaho dusoza kuri iyi ngingo kugira ngo tujye kuri iya gatatu hari bagenzi bacu batse ijambo muri studio tubagarukeho reka wenda gato ngaruke ku kantu ka Yvode ko Yvode ibintu yavuze ati sinabaye intagorongwa kubera ko nta mushahara reka ndebe niba naba nkabonye aha munyemere ndabona audio ntabwo inyemerera kuko imaze igihe ngomba kongera kuri active muri systeme anyway ndakeka mu byibuka avuga ati sinabaye intagondwa kubera ko nta mushahara urumva rero ku mushahara mu Rwanda nicyo kintu babafatiraho reka tunyarukire muri Australia twakire bwana Theo Theo niba mutwumva turaguha ikaze mu kiganiro cya Ditauka murakoze bwana Serge ndabafuruje nsuje n'abatumirwa bawe navuga mugira ngo nshimire Comrade Gasake icyo nakwita
ishusho mbonera y'ubutegetsi buri mu Rwanda abanyarwanda babona ibitekerezo kuko bakamenya uko u Rwanda ruyobowe icyakorwa ariko hari ijambo akoresheje ryiza tutareka ko ritambuka gutyo twagombye gutekerezaho kandi yaraduha igisubizo yaravuze ati u Rwanda ni igihugu gifite crise institutionnelle ni ukuba ko ari igihugu kibuze imiyoborere kidafite abayobozi ibyo rero biboneka bite biboneka bigaragara iyo igihugu icyo ari cyo kigize crise nk'iya covid cyangwa intambara cyangwa iki hakabura umuyobozi ufata ijambo rihumuriza hakabura inzego runaka zifata ingamba zirengera abanyagihugu bikageraho abantu bavuga ari nk'aho ari impeshye intebe zidafite ubuyobozi rero kugira ngo u Rwanda rugire crise institutionnelle cyangwa ibura imiyoborere cyangwa se ibura abayobozi kuko ntibagaragara byatangiye umunsi FPR ifata ingamba zo kwambura abanyarwanda uburenganzira bwo kwihitiramo ababayobora cyangwa abahagararira aho nyine iyo nteko muvuga yakagombye kubaza ubutegetsi ngengamategeko ari yo perezidansi ntibyaje ko ati yuko bidakorwa mu gihe harunzemo abakozi nakwita nk'abakozi bo mu rugo bahari gusa kugira ngo bandikishe ibyo ubutegetsi bubasaba ibyo rero nanone izo kirisiyoneri yatangiye igihe perezida afite uburenganzira bwo gushyiraho umutegetsi uwo ari we wese guhera kuri nyumbakumi kugera muri perezida icyo gihe rero abari icyaka abo bantu baba bari bagiye gukora ntabwo aba ari za insisiyo zihari izi ngaruka zose tubona ntaho zaturutse rero ibyo mbona nishima nako nasaba iyo igihugu kigize crise institutionnelle hakorwa iki niba koko u Rwanda ari igihugu yego murabona u Rwanda ari entreprise nuko baraka bivuga ariko simbyemera kuko sinajya n'uburyo ko hacyo yaba arimo kuba dusuzuguye miliyoni 14 z'abanyarwanda zishobora kuba zinanisuganya kugira ngo zishobore kuba zarahindura ibintu ariko nyine niba igihugu cyarashimuswe hakaba ariyo crise institutionnelle iryo bura miyoborere iryo bura ry'ubuyobozi hakorwa iki iyo rero hakorwa iki nibyo abanyarwanda benshi bahirikanira bavuga buri munsi namwe nukura umuzungu yuzuye ingobyi icy'ingenzi ni uko hari ababibona nk'uko mugenzi wanjye abivuze gasake arabibona ko iyo crise institutionnelle ihari hari n'abandi babibona ahubwo nyine ni ugushaka uburyo icyo gihugu cyarohorwa kikavanwa n'icuraburindi ni byiza byo gushima ku banyarwanda kuko mu gihe cyashize ntibavugaga ntibabonaga wenda ko u Rwanda rwari entreprise ariko bari gutinyuka bakavuga kandi banavuga kubera ko hari abamaze igihe bahirikana babikora bikabije nubwo babahonda inyundo buri munsi babasanga iwe bari bakabaniga bakabicisha amarozi abandi bakabanisha amashuka baranga bakavuga rero mbona tutabaca intege twagombye kubakangurira ko igihugu kibuze imiyoborere kikabura abayobozi kikaba gifite gusa abacancu b'abategetsi babakama bagombye gukora uko bashoboye vuba vuba na bwangu bakabakanira urubakwiriye bwana gasake rero nk'uko bibajije u Rwanda nta buyobozi buhaba koko ijambo ni ryo ni institutionnelle u Rwanda ntitegeze kuzabona ubuyobozi buvuye mu maboko ya FPR kuko nta usaba ikimasa amata igihe ari n'ikintu gusa ni ugushaka umuntu kugira ngo akemure
ahari unavuga ni buri munyarwanda wese buri muntu ukunda urwanda buri muntu utekereza ku rwanda ushobora kugangahurwa kuko birashoboka kera kandi sibigoye uyu munyarwanda wumva ko afite ubushobozi yagombye uko ashoboye agashyira hamwe n'abandi kandi wa mugani abanyarwanda ubu barabona nka cya gihe cya 1990 aho batuzanaga ibipapuro byanditseho intego na gahunda za FPR tukumva ko tuzanisha kuri u Rwanda ntabwo ari nka cya gihe MLND n'andi mashyaka yagiraga uko nyira gahunda zabo ntihagire ubaza abanyarwanda barabajijemo dukora uko dushoboye dukomeze tubiririmbe ubwo bushobozi n'ubwo bushake rero mu by'ukuri nzagamije ntamushimiye kugira ngo nongeho kantu jije neza kantu ibyo zanjye yamaze kuvuga nanashimira baraka izo nziza kubera kuduha murakoze mu bintu by'igihano cyiza urakoze cyane Theo amasegonda 30 mbere kugenda iyo crise institutionnelle wambwira yaratangiye mu mwaka kuri wowe kuko nzi neza ko uri inararibonye muri politiki y'u Rwanda wambwira uti yatangiye mu mwaka niba bitakugoye crise institutionnelle u Rwanda yatangiye n'abako yatangiye mu 1994 ubwo FPR yafataga ubutegetsi ugeze neza cyane ugeze neza kuko uyisize ugeze neza kuko rwose turabyumva kimwe kandi turimo turavuga rumwe na Barack na Jean Damascene usibye ko abantu uzasanga wenda bavuga ngo hari crise institutionnelle muri ibi bihe bya COVID ariko nkibaza nti ariko ubundi mbere ya COVID Kagame yabaga hehe kubundi ko Kagame yamaraga ibyumweru bitatu mu ndege ari mu mahanga akamara icyumweru kimwe cy'u Rwanda kubera iki batavuga ngo ni crise institutionnelle mu Rwanda kubera COVID ndavuga ariko ibyo mbona abantu babambwira hano hirya no hino nkibaza ni ubundi mbere ya COVID ko atabaga mu Rwanda yarameze nk'umuntu uri muri tourisme muri vacances azenguruka amahanga David Himbara cyangwa Flavier Rizinde badukoreraga icyegeranyo buri mwaka Kagame ajya mu bihugu birenga ijana mu mwaka umwe agakora ingendo zirenga rwose zirenga nk'ijana ataba mu gihugu urumva rero ntabwo Kagame yigezaho umuyobozi w'abanyarwanda wicara mu Rwanda ngo amenye ibibazo by'abaturage akaza akigaragaza igihe gito cyane akajya hariya ati Francis Kaboneka akamushyira hariya ati ibibazo by'abaturage kuki bidakemuka agatangira agasebya abayobozi ba abitwa abayobozi nk'uko mubizi ati ntabwo mukemura ibibazo by'abaturage ubundi akongera gufata indege akagenda ugeze neza kubisobanura Alexi nagira ngo nawe kuri ingingo niba ari cyo uvugaho twihuta ko ngira ngo tujye kujya gatatu niba ari igitekerezo wataka kuri ingingo ijambo rijyanye urakoze bwana Serge ndashimira bagenzi banjye ku byo bavuze nubwo babivuzemo nanjye mu byo sinandukanya nabo ibyo bavuga ndemeranya nabo ariko njyewe wenda nkabibona mu buryo tandukanye nawo kuko njyewe uburyo mbona u Rwanda mu by'ukuri mbona ko u Rwanda tutigeze tugira repubulika ya mbere cyangwa iya kabiri ni iya gatatu turimo nk'uko bivugwa ahubwo ikigaragara ni uko u Rwanda rukomeje kuyoborwa ubwa cyami n'iki kuko umwami niwe wica niwe utanga niwe wica niwe ukiza niwe wambura niwe niko bimeze ni kandi niko byahamye ukurebye ku bwacyami niko bwabayeho niko byabaye Habyarimana nubwo yahinduyemo gatoya wenda nasimbutse simvuge Kayibanda ariko biragaragara ku Rwanda rukiri muri iyo nuza muri iyo ndorerwamo y'umuntu umwe kwica agakiza mu by'ukuri nuko Bwana Barack yavuze cyane ku bapolitisiye sinzi niki ariko yibagiwe n'abacuruzi muri kiriya gihugu nta muntu umucuruzi yaba ari umuhinzi yaba ari iki upfa kuba ibyo ukora ubikorera ku butaka bwa wa mwami
nuko ngo ibyo ukora byose bigomba kuba munsi y'amategeko ya wa mwami kandi umwami dufite rero akaba ari Kagame bivuga rero ngo nta kintu gishobora kuba muri kiriya gihugu atari ikintu yahaye umugisha nta kintu ari cyiza ari kibi aba yagihaye umugisha ibyo niko bimeze none ni urebye ukazengurutsa amaso hirya no hino ukareba mu byukuri usanga muri iki gihe kugira ngo umuntu ayobore muri iriya nuza muri iriya ndorerwamo Kagame ayoboye mu Rwanda nuko agomba kuba ari umuntu ukorana nawe wigize mu byukuri gashaka buhake mu gihugu cye kubera ko nibo akorera nibo akoresha kuko abanyarwanda niyo bapfa bose bagashira mu byukuri hari abandi bantu biyemeje kwemvesi hariya mu Rwanda bazazana abantu bakahatura ni ibyo rwose niyo mpamvu ureba uyu munsi u Rwanda si biriya bintu by'intambara bariho bakoresha abanyarwanda gusa nono no kubona abanyarwanda abazungu barahagaze mu kujya muri za misiyo zo kuzana amahoro ku isi barimo barazoherezayo abanyarwanda ni ukubera iki ni ukubera ko ni ba bantu bagashaka buhake barimo barakorana na wa mwami wabo bagaterura abana b'abanyarwanda batabajije bakagenda bagapfira iyo ngiyo imiryango yabo igaceceka ntigira ikintu ivuga nuko nyine bikarangirira aho ngaho niko bimeze rero igihe cyararenze igihe duhora tubivuga ngo ni ikinyi cyo kugira ngo abanyarwanda bahaguruke twiyambure iyo ngoma ya cyami natwe tube muri za repubulika nk'uko n'ahandi ziri ariko mu Rwanda kugeza uyu munsi rwose nta butegetsi buhari hari umwami ufite abagaragu ubundi arica agakiza ndumva ari cyo kintu ni kintu kibabaje kubona muri ibinyejana turimo dufite abayobozi bameze kuriya dufite ubuyobozi bumeze kuriya ariko nyine hari abahagurutse bwo kurwanya icyo kintu hari abahagurutse bwo kwanga icyo kintu bwana Serge ndumva araho naba mvuze urakoze cyane community Alexis reka twakire mugenzi wacu nawe atamiteze kuri ingingo 9-3-6-7 niba ari igitekerezo kuri ingingo ijambo ni ryanyu 9-3-6-7 muratwumva urakoze cyane wakanze muri studio wibeke reka tukurike dutere intambwe tujye ku ngingo ibanziriza ingingo ya nyuma ariko mbere yuko tujye ku ngingo ya nyuma Jean Damascene nagira ngo usoze kuri ingingo niba uko byumva n'ibisubizo isano bya Barake ndetse na Theo waduhaye ibisobanuro yumva kuri ingingo niba unyuzwa ari kubyumva mu gihe cy'iminota 2-3 none tujye ku ngingo ya gatatu ariyo dusoreza kuri mugoroba Jean Damascene ijambo ni ryanyu dusoze ingingo urakoze Serge rwose nanyuzwe n'ibisobanuro Barake yaduhaye mu byukuri nanjye nasaga n'ubibona gutyo ariko nge ngatekereza nkabibona gutyo gusa ku ruhande rw'ikibazo cyo muri Congo ariko rero ubu noneho nanjye nibyo koko bisobanukiwe ko u Rwanda na entreprise ntabwo ari igihugu mu byukuri nubwo wenda twatinya kwisuzugura tukavuga ngo ni igihugu ese ubundi twaba twisuzuguye gute kwatari twe tubishyiraho nanjye rwose nemeranyije na Barack ko u Rwanda Jean Damascene reka nkunganire gato wenda amasegonde atatu Kagame yavuga ati hari igihe kizagira abanyamahanga bakaba benshi kuruta abanyarwanda urumva kaga ibintu aba yabitubwiye ubwo nuko twebwe tukibyina muzunga narara tuvuga ngo turashaka gukora politike isanzwe ariko ngo ndavuga muri rusange ihura rya Rwanda twe turabisobanukiye ariko ikintu kigomba gukorwa ni ukuvana buri butegetsi tugasubiza igihugu rubanda tugakira institutions za rubanda zikorera rubanda nge niko mbyumva kandi ndakeka ko tudatandukanye nawe Jean Damascene ya nibyo koko ariko rero kuvuga ngo tugasubiza ubutegetsi rubanda nkuko nigeze kubivuga kandi n'uwo mugenzi wanjye niba Alex umaje kuvuga kuva ku ngoma ya cyami abanyarwanda ntago bigeze bashyiraho abayobozi iriya krize nubwo mwavuze ngo yatangiye muri 1994 iriya krize yatangiye kera
igenda yevoriwa none igeze ku bushori shori mu byukuri kuva ku ngoma ya cyami kugera uyu munsi ntago abanyarwanda bigeze bagira umwanya wo kwihitiramo abayobozi ntago byigeze bibaho byagiye uyu munsi bikorwa mu Rwanda byo binagahoma munwa ni n'entreprise ku buryo bw'umugaragaro mbere byabaga bitagaragara cyane yaba kuri leta ya Habyarimana cyangwa ku ya Kayibanda ariko nabwo ntago abaturage bigeze bihitiramo abayobozi ngo babayobore babe babatuma bajye kubavuganira mu nteko ishinga amategeko bajye babavuganira muri guverinoma abayobozi bahoze bashyirwaho na perezida wa Repubulika cyangwa se umwami abiru bashyirwagaho n'umwami abiru kandi murabizi ko ubwiru ubundi n'uburyarya n'ubucakura ibuntu bavuze baturiye umuntu n'umwiru konotasiyo bifite n'uko umuntu aba yinjyarya abami bashyiragaho abiru abandi bagiye bashyiraho abitwa abategetsi ariko ntago umuturage yigeze agira umwanya wo kuba yavuga ati uyu mutegetsi niyitwara nabi ntago tuzamuha amajwi mu matora y'ubutaha hano muri Quebec higeze kubaho umupremier ministre rwose yategekaga neza yategetse manda nk'eshatu ategeka neza mbona n'umuntu ufite vision n'iki byose ageze aho amera nk'urenzwe Quebec yari province ifite particularité ko abanyeshuri muri za université bishyuraga amadolari makeya kuva kera noneho ageze aravuga ati kuki mu yandi ma province bishyura menshi aho mu yindi province umunyeshuri yishyura kuru amadolari nka 300 mu zindi province bishyura nk'igihumbi nuko aravuga ati natwe tugomba kuyazamura abigira iturufu abanyeshuri nabo barakameza bakora greve icyo gihe nange nari kuri university narigaga sura greve rwose amasomo arahagarara igihe kirekire byarabaye crise noneho premier ministre ageze aravuga ati urabizi ati ngiye gushyiraho amatora niyamamaze mvuga ko nzazamura ayo mafaranga abaturage nibantora bazaba bemeye ko ayo mafaranga nyongera nkayashyiraho byanze bikunze ikintu cyamubaye icyo gihe kubera ko hano kugira ngo ube premier ministre uburi umukuru w'ishyaka ariko ukanatorwa mu badepite ukaba waratowe nk'umudepite iyo utari umudepite ntushobora kuba premier ministre hano icyo gihe bagushakira wenda nk'ahantu beguza umudepite ishyaka rishaka umudepite wabo rikamweguza ukajya kuhiyamamaza kugira ngo ube wabona amajwi ube depite ubone kuba premier ministre icyo gihe byamubayeho nta nubwo yatorewe kuba depite kandi ishyaka rye ntabwo ryagize abadepite bahagije bo kuba baforuma guverinoma donc yabuze ubu premier ministre abura no kuba depite kandi yari amazeho manda eshatu ari umuntu abantu bemera kubera ko abaturage bafite iyo ntwaro yo kuba basanksiyona bahana umuntu witwaye nabi icyo gihe byamuviriyeho kuvaho yaba ku premier ministre yaba no ku depite kubera ko abaturage bishyiriraho abayobozi nyine batora bafite ako mu Rwanda ntabwo bigeze abaturage bigeze bagira iyo mpano yo kuba bakwishyiraho abayobozi u Rwanda rero nk'uko Baraka yabivuze nanjye ndemeranya nawe na entreprise gusa abantu muri opposition ubwo birumvikana ko uburyo bwo kurwanya entreprise yashimusa igihugu n'uburyo bwo kurwanya leta ikora mu buryo ni ibintu bigomba gutandukana kuko buri yaba ari leta ikora mu buryo amatora yabahagije kugira ngo abantu nka bariya bave mu nzira ariko kubera ko ari abacanshuro nyine bashimusa igihugu bisaba izindi ngamba bisaba izindi strategi zitandukanye nizagombye gukoreshwa mu gukuraho ubuyobozi wenda bwitwara nabi ariko buhari ubu rero nta buyobozi buhari ni PDG n'abagererwa ashyiraho n'ibiki byose guhindura ibintu mu Rwanda bisaba imitekerereze inyuranye niyo niyagombye gukoreshwa mu gukuraho ubuyobozi busanzwe mu by'ukuri rero ibisobanuro bagenzi banjye batanze bose bagiye babikomozaho buriya umuntu agashyiramo akantu ibyo bavuze bose nibyo yabunguvu ati kuva kera n'ubwami kugera n'uyu munsi nibyo rwose ntago abanyarwanda bigeze bagira
umwanya bigeze bagira amahirwe yo kwishyiriraho abayobozi birasaba ko ubuyobozi tuzagira mu minsi imbere leta izasimbura iriye idakoze icyo kintu yaba yiteze umutego nayo igomba gushyiraho demokarasi abaturage bakitorera abayobozi bakora nabi abaturage bakabahindura bagashyiraho abandi icyo kintu kidashobotse mu buyobozi muri leta izasimbura iriya nuko ku Rwanda ntaho ruzaba ruvuye ntaho buzaba rugiye mu byukuri rero wetse ko ngiye nange ndi muri politique kandi nkaba nzi ko ari byo duteganya mu ngamba n'intego zacu n'ibyo duteganya tugomba gushyiraho ubuyobozi aho perezida wa Repubulika agira manda zarangira akava mu nzira hakaza abandi na ngombwa ko azirangiza amatora ashobora kuza akaviraho kuri manda ya mbere gusa akagenda cyangwa se agakora manda yagenewe zose bitewe n'ukuntu yitwara ariko abaturage bakaba bafite wa mwanya wo kuba ati turamwemeye turongera tumutore cyangwa se uyu muntu ntashobotse kuri iyi manda tugomba gutora undi muntu hari undi muntu tubona ubifitiye ubushobozi nk'uriya mudamu wavuze ejo uriya Yvonne Barack Obama kugira ngo bagere aho bageze na amadiskuru nk'ariya bagiye bagaragazamo ibitekerezo byo kuba bayobora abaturage uriya mudamu nawe ni umuntu wagaragaje ko nk'uri mushyize mu nteko ishinga amategeko cyangwa muri guverinoma ni umuntu wavugira abaturage kandi akabavugira ibibazo biriho atari ukujya guca inshuro ngo bamuhe imodoka nziza bamuhe urumva u Rwanda rukeneye guhagarika iriya sikre yo y'ubwami ibintu bya za entreprise mu mwanya w'ubuyobozi bw'igihugu hakajyaho leta y'abaturage irebera abaturage ireba ibibazo by'abaturage iganira n'abaturage mbere yo kujya gufata ibyemezo nk'abiya bakagana n'abaturage bagafata ibyemezo bijyaniranye no kuzamura imibereho myiza yabo. Mwakoze Serge.